Muraho nshuti bavandimwe, impamvu bise abavandimwe mwamaze kuba abavandimwe byarenze ubucuti mu bavandimwe. Twongeye kubasuhuza rero nk'uko mubona ni Paul basuhuza, amahoro y'Imana. Muraho neza, nanjye maze kubasuhuza kandi mbifuriza umugisha w'Imana. Musanzwe muzi ku izina rya Mama Diane, muranzi neza. Wari kuvuga n'andi yandize bakwise. Rero twishimiye kongera kuganira namwe, ni iby'agaciro kuganira namwe kuko murabona bakomeye mu buzima bwacu. Ubundi mudari twe ntabwo twaba duhari. Bivuga ngo ibyo dukora mu by'ukuri biratunezeza iyo mubireba, igihe mutera komenti, igihe mukora share, mu by'ukuri muri abantu bakomeye ndetse n'ibindi. Twongeye kugaruka kugira ngo tuganire namwe kubera ko tubakunda kandi tubahoza ku mutima. Muri inshuti z'akadasohoka niko bajya bavuga mu Kinyarwanda. Hari byinshi twabateguye turi bubagezeho, hari impinduka nyinshi tugiye gukora muri iyi filime ndetse n'ibindi byinshi tugiye kubagezaho. Habayeho ikibazo cya tekinike, ibintu ntibyagenda neza, ariko nk'abavandimwe bacu turavuga ngo reka twicare tubabwire ikibazo twagize. Mu by'ukuri byagiye bigorana kubera ibihe bya corona n'ibindi n'ibintu bikajya bivangavanga, ariko noneho ibintu bimaze kujya ku murongo, si bya Madiya? Niko bimeze. Aho bigeze uri mu cyaro, ibintu bimeze ukuntu ntabwo turi kurebana neza. Hasa n'undi musaza buriya Madiya, ubundi tubanye neza. Nta kibazo, ariko Paul urabona twabana neza n'ibintu ushaka kunkorera. Ariko ibyo ushaka gukora nawe waramemukiye, wafashe umwanzi wanjye uramwiyegereza murahuza, urabona ari byo koko Madiya? Ibyo byose rero nibyo abafana bacu bakeneye kureba. Twari tugiye kubakinira akantu kamwe mu byo twakinnye, ariko twaba tubasogongeje cyane tukarenza bikaba gusogongeza umuntu icupa ryose. Mu by'ukuri hari byinshi twashaka kubabwira, ariko reka duhere kuri kimwe. Ni uko ino filime mukunda, hari abantu benshi bagiye badusaba bakatubwira ngo ese ngo kera mwaduhaga ebyiri ngo mu gitondo na nimugoroba, ngo muraduteguriye iki? Mu by'ukuri kiriya cyifuzo natwe twasanze kuko nk'abantu b'abavandimwe b'inshuti zacu dukunda kandi namwe mudukunda. Hari ijambo njya ndivuga kenshi, ndavuga ngo muradukunda mutuzi, ariko twe ntabwo tubazi byera. Ahantu hose muri Amerika, ahantu baba hehe batureba tutabazi, ariko muri inshuti zikomeye cyane n'abakundana nabo. Gusa umuntu ugukunda utamuzi ni nkuko mbese Imana idukunda twe tutayizi. Bari tugera mu ijuru bizaba uburyohe, natwe nitubona nari nibikunda ko tubona bizaba uburyohe. Iyo filime rero igiye kujya ijyaho kabiri mu gitondo na nimugoroba. Hari abantu benshi babidusabye, mu by'ukuri icyifuzo cyanyu rwose ibi bitegeko ni nk'ari itegeko, kubera ko nk'uko nabivuze mbere mudahari ntabwo twaba duhari. Nta nubwo burya umuntu ashinze butike cyangwa agashinga akabari agashyiramo inzoga ntagire uza kuzigusha kuko yacuruza Madiya. Yangwa ebyiri cyangwa eshatu ku ya kane agasinda tayari, ubwo bigahombera nk'uko zimwe zigaturikira muri firigo. Ariko twebwe ntabwo ariko bimeze. Mu by'ukuri mwebwe muri abantu b'agaciro ndetse mwatwiritse itandukanye, niyo mpamvu tugiye kubikora gutyo kugira ngo tujye tubaha ebyiri ya mu gitondo n'iya nimugoroba. Madiya, ijambo nawe. Ikindi twongera kubabwira, hariho abantu bajya bamwe batera komenti ngo Diane ari hehe? Ako kantu. Ubwo no kuvuga ngo reka ngo tubabwire uko bimeze. Habayeho ikibazo nyine, murabizi ko Diane yagiye Uganda kureba papa we. Yagezeyo ibibazo bya corona biba byinshi, biba ngombwa ko abariyo bagaruka kubera bubahirizaga amategeko. Mwabonye uburyo Nora yaje. Ubwo no kuvuga ngo Diane byabaye ngombwa ko asigarayo. Ariko byari byanya byo ntabwo twabeshyaga kuko yari Uganda. Yari Uganda, mwaribonye byinshi, mwaribonye ibimenyetso bigira, ariko nyine nk'uko Madiane bivuze hara ntabwo byashobotse, tugaruka mu buzima bwo mu Rwanda. Yego. Kandi rwose na Diane arahari ni muzima. Nawe mu gihe kitari kinini rwose azaba ageze mu Rwanda kandi nawe bazamubona cyane. Abakunzi baza bamubona kandi rwose ntabwo ari kera cyane. Ntabwo ari kera. Ijambo riracyari ryawe. Ubwo ni ukuvuga ngo nyine turagira ngo dukomeze tubashishikarize n'ubundi gukomeza kureba filime bisanzwe, abatera komenti muzitere, like, umva ibintu byose nyine mukomeze kubikora nta kibazo, kuko n'ubundi turacyakora gahunda zo kugira ngo dukomeze tubanezeze nk'uko na mbere bwose byari bimeze. Harimo n'inyigisho buriya filime ikintu ubuzima bubaho. Hari umuntu uba warahuye na kiriya kibazo warabayeho kuriya, ariko ni ikikwereka ko mu by'ukuri nubwo binyuzemo ariko Imana igukunda kandi n'ubuzima bukomeza. Buriya Ikindi kintu nababwira ni uko tubafite ibintu byinshi cyane, ntabwo ari ibi gusa, turacyakora ibintu byinshi biri mu nyigisho bituma mususuruka, bibanezeza, bikabasetsa. Burya ibyishimo birahenda, ariko buryo ubonye umuntu ugushimisha biba ari byiza cyane. Rero bavandimwe beza, turabakunda, hari ibindi byinshi tubategurira. Twababwiraga icyo kibazo cya tekinike twagize. Mama Diane, ntabwo ndi buherane ijambo nawe. Oya nta kibazo. Bafana bacu rero ni ukuri ikitwicaje hano kugira ngo tubabwire ko mugiye kujya mubona filimi ebyiri, iya mu gitondo n'iya nimugoroba. Ubwo abatera comment mukomeze, like mukomeze, ubundi turabakeneye cyane, turabakunda. Comment sinzi ubundi wanyereka ahantu bazibika, najya ngenda nibura ngakuramo 1000 buri munsi. Ariko nizere ko mugiye kujya mubikora nyine. Comment ni nziza cyane, turazikunda, buriya umenya aho byapfiriye ukikosora. Kandi turabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Turabakunda, bye bye, ibihe byiza.